Beti biramayire bakora amakosa asa kipe ya Etincelles, baca bakina umupira. Keve bashaka kubita rambe, barawubura basa kipe ya Etincelles. Kava yisanga mu rugaga Mayina wenyine, yanga kwikunda, yanga kwigwizaho imitungo yose. Arangije abwira Beti Biramayire ati: "Uyu mutungo ngomba kuwusaranganya n'abareba bakurikiye Radiyo Rwanda." Amucomekera pase y'ikinyejana mu rubuga rwa Mayina hagati y'abasore b'ikipe ya Etincelles. Uwo bita Beti Biramayire areba umuzamu Mayize uburyo ahagaze, amupurasa umupira hepfo mu nshonda, umuzamu w'ikipe ya Etincelles agwa ruguru. Rayon Sports 2, Etincelles 0, barayirangije. Wow, sensational! Nimwumve inyuma yanjye, ayo ni amashyi y'abareyo barimo barasingiza ikipe yabo hano, y'amashyi kabisa. Wu wu wu, isaro ry'i Nyanza, Rayon Sports bongera gukonfirima ku mwanya wa mbere bawifuza, kandi nta burenganzira na buke ufite ubwo kubakura ku mwanya wa mbere uyu munsi. Wenda bizaba ikindi gihe, ariko ni Rubavu bahuye na Etincelles itozwa na Seninga. Uwo rero nta kimubwira, ntacyo ashaka kumva. Abedi Christophe Biramahire, ibitego 2, Rayon Sports 2, Etincelles 0. Abedi, vanamo iyo masike. Kabisa. Uri Kabisa. Paul Nganye, vanamo masike. Biramahire Abedi, hot player, hot striker, mbega umukinnyi, umwana w'umunyarwanda muri ekipe y'abanyarwanda, arimo arakora ibirenze ibyo akenewe mu by'ukuri. Ekipe ya Etincelles arayirangije burundu mu buryo budasubirwaho. Kabisa. Unbelievable. Imbere zo Bedi Biramahira, umucunguzi wa Forunganye. Biramahire Abedi, vanaho masike, turakuzi. Vana iyo masike iri ku isura, turabizi ko uri Forunganye wiyoberanyije mu by'ukuri. Mbega igitego cyiza! Stade Umuganda, bareyo bahagurutse, amabendera ari hejuru. Biramahire Abedi, ni ryari uzareka gutsinda ibitego? Arimo aratsinda ibitego byinshi, n'ikindi gitego n'ayandi mashyi y'abareyo aka kanya muri live score. Uruvuyanga, Biramahire Abedi asubije Rayon Sports ku rutonde rwa shampiyona nk'umwami uyoboye kuri uyu munota tuvugana. Rayon Sports 1, Etincelles 0. Kabisa. Abedi Biramahire, Abedi Biramahire ukomeje guhagararira Forunganye, mubwira ati: "Ndakumenyesha yuko ibitego wasize utsinze nta muntu urabigeza, nta n'urabikurenza, kandi umaze igihe udakina." Uyu ni Forunganye wambaye masike, arimo aratsinda ibitego nk'uwishimisha. Biramahire Abedi Christophe. Kabisa. Rayon Sports ifungura amazamu, ifungura amazamu ahangaha i Rubavu. Atase, reka turebe Etincelles bazamukana umupira.